we are hosting an event to celebrate the Rwandan National Heroes Day. At national level, it is celebrated on the 1st February each year, but the entire month of February is dedicated to our heroes. I'm Lieutenant Colonel Raoul Bazatoa, the Defense Attaché in Washington, and I will be the moderator of this live webinar. Before I ask Ambassador Mathilde Mukantabana to introduce our guest speaker, I would like to cover a few housekeeping topics. Today's webinar is being recorded. We will be able to share a link with you after the event is complete. We also invite your comments and questions. Please look at the Q&A chat box on your screen and send your questions, comments to presenter. If you think of a question for the speaker at any point, just type it in there and I will pose it to our speakers at the time or hold it for the discussion portion at the end of the event. Today's presenters are Honorable Tito Rutaremara, Mr. Felix Ruhiri, Mr. Moses Gashirabache. Our panelists will use Kinyarwanda, but we welcome questions or comments in English or French. Felix Ruhiri is the president of the Rwandan community living in the state of Oregon on the west coast of the United States. He is a husband and father of 2 boys. Moses Gashirabache is a business and community leader in Canada and recognized for his civic engagement. Moses has a degree in political science and business law. Muri aka kanya nagira ngo nsabe Ambassador Mathilde Mukantabana kutugezaho ijambo ry'ikaze no kwakira umushyitsi wacu w'icyubahiro muri iki kiganiro. Ambassador, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane Lieutenant Colonel Raoul, nyakubahwa mutumirwa wacu mukuru Tito Rutaremara, bayobozi b'umuryango w'abanyarwanda muri Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bavandimwe banyarwanda banyarwandakazi, mu izina rya nyakubahwa High Commissioner w'u Rwanda muri Canada Prosper Higiro, ndetse n'abo twafatanyije mu gutegura ibi bikorwa by'uyu munsi muri za ambasade zacu zombi, munyemerere mbanze mbakire kuri uru rubuga kandi mbashimye cyane yuko mwaje kudutera iyi nkunga. Twishimiye kubana namwe kandi tubahaye ikaze. Nyakubahwa Tito, abanyarwanda batuye muri Amerika y'Amajyaruguru, byimazeyo twabashimiye cyane ko mwaje kutuganiriza. Twese twiteguye ubunararibonye bwanyu ku bijyanye n'amateka y'ubutwari bw'abanyarwanda Abanyarwanda mu mateka y'u Rwanda kugeza ubu. Bajya bavuga ngo agahugu katagira umuco karacika. Niyo mpamvu twe nk'abanyarwanda dushyira imbere umuco wacu. Akaba ariyo mpamvu biduhesha ishema ko mwese mwaje ngo twizihize imwe mu ndangagaciro kacu karanze umuco wacu ubutwari. Hari umuntu wavuze ngo igihugu kitagira intwari kiba gikennye cyane, ariko ikizifite ikiziha agaciro kibateye. Twe rero nk'abanyarwanda tugira amahirwe kuko igihugu cyacu cyaranzwe kandi cyubakwa n'intwari. Ibyo Honorable Tito aza kubituganiriza mu buryo burambuye, ariko amahirwe tugira akomeye nuko tutibagirwa intwari zacu. Ni byiza rero ko twese twahuye no kwibuka kwizihiza imanzi, imena n'ingenzi. Intwari zaranzwe no gukunda igihugu, ubwitange n'ibikorwa by'indashyikirwa kandi by'ingirakamaro, babaye inyangamugayo, batatinye kwanga ikibi no gushyigikira icyiza n'ibindi biranga intwari zacu. Munyemerere rero mbakire abavandimwe kandi mufashe kwakira umutumirwa wacu mukuru nyakubahwa Tito Rutaremara. Nyakubahwa Tito Rutaremara yakoze byinshi cyane mu byubatse igihugu cyacu. Reka mbagezeho gusa bikeya. Yize amashuri 9, aza kubonamo za degrees nyinshi nka muri geography na doctorate muri rural and urban planning. Honorable Tito yari umwe mu batangije umugambi wo kubohora igihugu cyacu no gucyura benshi bari barahejejwe ishyanga. Nyuma yabaye umunyamabanga mukuru w'umuryango wa RPF Inkotanyi, yabaye umwe mu bari bagize inteko inshinga amategeko y'inzibacyuho, ibyo bita Member of Transitional National Assembly,
nyuma yaho yakuriye akanama gashinzwe ivugurura itegeko nshinga n'andi mategeko Chairman of the Constitutional Commission. Hanyuma aza kuba umuvunyi mukuru, uwo mwanya yawuvuyemo aza no kuba umusenateri. None nyakubahwa Honorable Tito Rutaremara wakaze, kandi uyu mwanya n'uwanyu dutegereje inyigisho zanyu. Murakoze cyane. Murakoze Ambassador Matilda. Ndi niba munyumva, niba mutanyumva mumbwire uko ndi kure. Nyakubahwa Ambassador Matilda, nyakubahwa High Commissioner wa Canada Higiro, abavandimwe mwese bo muri Canada no Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubu ndabashuhuje. Twe turi nijoro, mwebwe muracyari kare. Ubu ni ukubabwira ngo mwiriwe, twe tuvuga ngo mwiriwe muri iki gihe, ariko ubwo wenda mwe muravuga, hari abavuga ngo mwaramutse. Bambwiye kugira ngo ngabaganize kuri iki cy'ubutwari, kuko ni ubutwari nubwo tugenda tuvuga intwari, ariko burya igihugu kigirwa n'ubutwari, kuko intwari tuvuga bakeya kandi cyarubatswe n'abantu benshi. Byiza no gukoresha ubutwari. Rero turagira ngo tuganire, kuko mwasabye ndi bubaganize intwari zo hambere, ndetse nyuzemo mbabwire n'ibice aho twagiye ubutwari budukiza kugira ngo u Rwanda rukomeze rubeho. Twongeye tuganire ku bice ubukoloni bwaje bukatwambura ibyo twari dufite. Mbabwire mu magambo, ariko ndabinyura mu magambo avunaguye kuko ubundi ni birebire cyane byose. Hanyuma tuganire ku Repubulika ya mbere n'iya kabiri, uko babifashe by'ubutwari. Noneho tuganire rero kuri nyuma ya Jenoside, ababohoye igihugu uko bongeye kuza abagaragara ubutwari bwo kongera gukiza igihugu cyacu, nk'uko na mbere hose turi busange hari abantu bagiye bakiza cyageze iwa Ndabaga. Ubwo rero turaza kuganira, ndagira ngo kubabwira umunsi w'intwari ujya kujyaho byagenze bite, wagiye gute. Hanyuma tuganire wenda, kuko hari ibibazo byinshi bajya babaza bati se ko ubu ngubu ubutwari ko tugenda twumva n'intwari bagiye bashyiraho, ko nta ntambara iriho, ubutwari kandi bizaza iki. Tubereke ko muri iki gihe kiri imbere ahubwo gishaka ubutwari bwinshi kurusha wenda ubwo twabonye igihe cyo kubohora igihugu, kuko kugira ngo twubake igihugu cyacu gitere imbere birashaka ubutwari. Ubu rero hasigaye abandi baze baragenda batubwira uko bareba ubutwari muri ibyo bihugu, nibo bazi ko bari bugende babitubwira. Twibuka intwari zacu cyangwa ubutwari bw'Abanyarwanda muri iki gihe, tubyibukira kuko tuba dushaka kugira ngo tubibuke, tubazirikane, tubashimire ibyo baduhaye byose. Ibintu baduhaye ni binini. Batwubakiye igihugu, baracyagura, baduha umuco n'ibindi wenda tugiye kuganira. Urumva nicyo tubashimira, kandi igihugu cyagenda kigize inzitane, habukaboneka bahaguruka bakongera bakakibyutsa. Ibyo turagenda tubiganira. Noneho mu Rwanda n'Abanyarwanda, buriya ko batwubakiye u Rwanda bakubaka n'Abanyarwanda, batwubakira n'Ubunyarwanda. Buriya badushyiriyeho na filozofi y'ubuyobozi bw'u Rwanda. Abo Banyarwanda uretse kwagura igihugu, uretse kugisana, uretse kugikote,
ariko badushyiriyeho na filozofi yo kubaka igihugu cyacu ndetse y'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Buriya ubumwe, solidarite, inclusiveness, iyo niyo yari filozofi yayo, ndetse kwagura ubunyarwanda. Iyo filozofi rero iteka yabaga igendana n'indangagaciro u Rwanda rwacu n'ubunyarwanda byubakaga. Nyine niyo filozofi yubakwa n'indangagaciro ziriyo turi buzirebe kuko ariho turi bukuru ubutwari. Izo ndangagaciro kagira rero n'ikindi zatumaga zerekana uko abantu bifata, uko bitwara, n'abandi zarebaga ukwitwara k'umunyarwanda, uko akwiye gukora n'uko akwiye kureba ibintu. Hanyuma ariko batwubakiye na system y'ubutegetsi na structures, buriya guhera hejuru kugera hasi. Kandi abisobanura, buriya abazungu baje, buriya society yose itangira ubundi ari za karane, ikazagera kuri tribe, ikageza kuri nationality, abantu baba batangiye kugenda bimenya ariko badafatanye. Nk'uko kera burya hariho ukabona abanyagisaka ntuza baravuga kimwe n'abanyarwanda, ururimi ni rumwe, ariko izo ni nationalities. Ariko ikageraho kubaka nation iri sude, ifite one civilization, ifite values zayo, ifite structures n'ubutegetsi bugenda bukora nuko igenda ikora. Rero batubakirana na state, inzego za state. Burya inzego zose twari dufite ntacyo abazungu bongeyeho, twaheraga ku nzego zo hejuru, bikaba ndetse decentralized, bikaba decentralized bikagera hasi. Byari bifite system yabyo uko bigenda bikora. Abazungu rero burya ntacyo bazanye n'ibyo twari dufite. Muri ibyo rero byose za philosophy sinirwa nzijyamo, ahubwo ndajya wenda mu ndangagaciro, kuko urumva u Rwanda rwacu n'ubunyarwanda byubakirwa kuri iyo philosophy, bikubakirwa ku ndangagaciro, bikakirwa na system y'ubutegetsi n'inzego zabyo. Noneho nibyo kuba barimo leta ifite amategeko, ifite policing, ifite community policing, ikagira inzego ziyirinda, ingabo zizirinda hirya no hino, n'izireba umutekano n'amategeko amwe aturuka ahantu hamwe, nubwo yabaga afite uko agenda yubatse. Mu ndangagaciro rero, kuko nizo turi buvuge kuko arizo zizana ubutwari. Mu ndangagaciro hari indangagaciro nini cyane. Hari indangagaciro y'ubupfura, hariyo gukunda igihugu cyacu, hari ubumuntu. Buriya ubumuntu nibwo buzana solidarite y'abanyarwanda. Kureba uzi ko abami ba kera barebaga bakavuga bati nta mwana w'umunyarwanda ukwiye kubura amata, bakabishyiraho nk'ibyo ngibyo. ubu ni ndangagaciro y'umuntu umwe. Umubyeyi yaba afite umwana aho ari hose, ahageze aba afite inka bakamuha amata. Ibyo byabaga biri mu muco wacu wa Kinyarwanda. Ubwo ni ubumuntu. N'ibindi, kugarukira intwari igihe babaga barwana, kagaruka inyuma akazirengera, kugira ngo atirebe ubwe, kuba basangira utwo bafite n'uduke n'abantu, kubana, guhana imiganda, biriya byose. Ubwo ni ubumuntu, ni indangagaciro y'ubumuntu. Akaba rero izo rero zigenda zigira izindi ndangagaciro zo zizanamo n'ubutwari. Ubutwari rero ni izi ndangagaciro usanga zisobekanye. Ubutwari ntabwo ushobora kuba intwari udakunda igihugu. Ubwo wumva ufite gukunda igihugu. Ntushobora kuba intwari utitanga. Ntushobora kuba intwari udafite ubwo bumuntu. Igihe urwana na bagenzi, uri hamwe na bagenzi bawe mu Rwanda cyangwa mugira icyo mukora, ugomba gufatanya kuko uzi ko aribo bazagufasha ibyo uzakora byose. Urumva rero izo values, intwari rero niho ubwo iyo value y'ubutwari niho havuye n'intwari, ariko zigiye zifite ziriya values tugenda tureba.
ubutwari rero ni intwari rero ni umuntu witanga agakora igikorwa akitanga akagikora akagerageza kugikora neza ndetse akakigaragaza wenda byaba no gutanga ubuzima bwe akabutanga ariko agira ngo agere kuri ibyo ubundi intwari nyine bayanga akarengane ibifite zira ndangagaciro nyinshi kwanga akarengane gukunda abantu gukunda igihugu cye kugira ubupfura kuba atahemukira abandi kugira ubumuntu uko nagiye mbivuga ibyo rero intwari ubundi hari zabonekeraga ku rugamba inyinshi cyane nizo zikunda no kuvuga kera nizo ku rugamba ariko burya n'izindi zaravugaga nuko gusa izo ku rugamba zo bagendaga baziha imidari kugira ngo ejo n'isubira zongere zikomeze zagura igihugu cyangwa zikore n'ibindi bikorwa izindi ntwari wasanga baziha wenda nk'imyanya cyangwa bakaziha n'inka cyangwa ibindi bintu intwari zakoze ibindi mbese ubundi hari ku rugamba rero abarajya ku rugamba intwari zajya ku rugamba kurwana aba bacengeri bajya kureba gutanga amaraso yabo gutabarira u Rwanda nka Gihana barubwa bakemera gutanga amaraso yabo kugira ngo u Rwanda bayamene muri igihugu bagiye kurwanaho uko byaraguzwe bavuga bati uyu nguyu namene y'amaraso igihugu cyacu bariya ntabwo bazatera cyangwa nitubatera tuzabatsinda abantu bakemera kugera rero kumena amaraso yabo muri icyo gihugu babishaka kandi babikunze urumva bwari ubutwari ibyo rero ubundi byarigwaga mu bitaramo mu matorero byigaga mu bitaramo byigaga mu matorero y'ibwami mu matorero y'abatware byigaga mu bitaramo by'abantu babaga bafite ari abafite inka bafite abagaragu ari abakonde babyigiraga mu bitaramo ndetse no mu bitaramo mu mago nimugoroba abantu bagenda bivugana ndetse za parati ugasanga zigenda zikorwa aho bagiye abagiyemo kuhira inka abahinzi mu budehe barangije bakabwira abasore bati ni mu mashe turebe ni mu rushanwe ni mwirukanye turebe ni musimbuke ugasanga rero byagendaga byirwa hose mu buzima bwacu bw'Abanyarwanda uzasanga ari byo tuzagenda tunabura nyuma muri ubwo rero ngira ngo twareba muri ibyo bice hari intwari nyine zagiye ziboneka intwari zagendaga ziboneka bakagenda zo ku rugamba zabonekaga bakagenda baziha imidari bavuga umudende wo bambaraga iyo umuntu yajyaga ku rugamba akica barindwi kuri iyo ntuza bari bariho akicamo barindwi yambaraga umudende yaba kuri uwo mwanya bahuye na babandi muri uwo mwanya yishe 14 akaba abaye impotore hanyuma yakwica 21 babaga bakeya mu mwanya bahuye n'abandi bityo kuri urwo rugamba wamara umunsi umwe cyangwa ibiri kandi ari gukoresha imyambi agacana uruti ni nabyo turi burebe ko bajya gushyiraho intwari hariya bagiye baziha andi mazina ariko bakurikije ibyo ngibyo turebye rero mu Rwanda rwacu rwa kera buriya u Rwanda uretse abarwaguye ariko hari igihe u Rwanda rwagendaga ugasanga rugiye gushwanjagurika rugakizwa n'intwari nk'ubu ngubu abanyoro ni kingdom ya Bunyoro iba muri Uganda yari muri icyo gihe ari kingdom ikomeye itaricamo ibice bibiri bimwe bitoro indi gumwe iri Bunyoro bateye muri Ankore batera muri Mpororo batera muri Gisaka baraza no mu Rwanda batera u Rwanda rubatsinda ariko abanyarwanda babanje guhunga
bageze nyuma bagenda bakurikirana barabatsinda. Ubwo rero ababatsinze iyo abanyoro barugumana kuko n'ibindi bice abandi bari bagiye babyitwarira nk'abarundi nk'abo babaga duhanganye baprofitaga bagirira iyo ngorane bakaza gufata ibice. Nk'ubwo u Rwanda rwari rugiye kuri igihe kigere mu kabanya no ku muhungu we igitero cya kabiri cy'abanyoro cyaragarutse none batsindirwa hariya za Kamonyi. Urumva rero ko icyo gitero iyo kigumaho hataboneka izo ntwari none u Rwanda ntiruba rwarabayeho ruba rwarazimye. Ntabwo turareba nk'igihe hari ubwo u Rwanda rwongeye rurasenyuka igihe cya Ndabarasa cya Ndahiro noneho yarirwaniye na bakuru be bigeze aho abanyabungo barabatera baraza bafata igice cy'u Rwanda kinini, ahandi igice kindi gifatwa n'abariya nabo bakomeza barirwanira abavandimwe, ariko gisigaye igisaka barafata Bugesera barafata Burundi bagenda bafata ibice byari bimeze bityo. Urumva Ruganzu Ndori niwe waje n'abandi bantu muri icyo gihe baraza, icyo gihe barongera bahuza u Rwanda batsinda bandi birukana bari baje, u Rwanda rongera u Rwanda. Ubwo rero iyo hataboneka izo ntwari icyo gihe cya Ruganzu ntabwo u Rwanda ruba ruriho. Urumva ko intwari n'ubutwari bugenda uretse kwagura u Rwanda no gukora biriya byose byangombwa bariya kuzana umuco, kuzana amajyambere, guteza imbere u Rwanda. Hari intwari zagiye zibikura iwa Ndabaga ndetse niza gusa n'igihe cyo guhagarika jenoside. Muri icyo gihe cya Ruganzu ho nubwo usanga nuko tuvuga Ruganzu tukavuga intwari barwanyemo, ni naho ubona n'ubundi butwari. Icyo gihe cya Ruganzu yarafite kuko atagiraga nyina Demaza, bamuzaniye indi maza babita mu Kinyarwanda aba batsindirano kugira ngo bimane Nyirarumaga. Ubwo Ruganzu arimo ajya hirya no hino, Nyirarumaga niwe wayoboye igihugu, uwo mudamu niwe wayoboye igihugu arakiyobora, ni nawe dukesha ibintu binini. Burya yagize akademi ya poezi, akademi zo za akademi mujya mwumva mu bindi bihugu hirya no hino, ariko noneho no mu Rwanda byagiye bijyaho ya poezi no kwandika za poemu zivuga amateka y'igihugu uko ameze. N'ubu ngubu amateka y'igihugu tugira niwe tuyakesha. Urumva rero nawe nubwo bamuvuga nk'intwari kuko yabonye ibihembo kandi akadusigira ikintu kinini. Urumva ariko ni umugore wenyine mbabwira Rubwa wari watabaye akemera ko umwana we apfa nawe agapfa akiyahura, umwana we yarafite mu nda agapfa, ariko kugira ngo u Rwanda rudafatwa. Ariko hari n'abandi badamu n'abagabo byagiye bikorwa, gusa kwari gutanga urugero muri icyo gihe u Rwanda rwubakwaga ko Ruganzu aza izo ntwari zirubohora kugira ngo rwongere rubeho. Hari abari basigaye inyuma nabo barimo bakora ubutegetsi, ubuyobozi, mbese byinshi dufite muri iki gihe dukesha bagiye bashyiraho umusingi wacu. U Rwanda rero muri icyo gihe cya kera twaga dufite ubwigenge bwacu, dufite amajyambere yacu ariyo civilization, mbese umuco wacu, tugira agaciro. Mubaga wumva ufite agaciro kuko nta complex zabaga zihari, wifitiye ibintu byose uko bigenda bikora, system uko igenda ikora. Ubwo tuza rero kugira abazungu babaziye baturusha amaboko kuko bari bafite bo technology bari barayitangiye niyo yadutsinze, bazana imbunda nini baradutsinda. Badutsinze u Rwanda burya bararushenye completement kuko bakuyeho uretse gukuraho inzego nk'izo
bahagurutse n'iyo filozofi y'abanyarwanda barayihagarika bitabo baranayirwanya. N'u Rwanda ubwarwo uretse tujya tuvuga ko bakuyeho ibice bimwe bakabitura ahandi, n'u Rwanda ubwarwo rwabaye ubusa muri icyo gihe, kuko iyo urebye nk'u Rwanda icyo gihe minisitiri w'Ababiligi yabaga minisitiri ureba za koloni, akareba Rwanda, Burundi na Congo. Hasi ye hakaba guverineri uri Leopoldville ariyo Kinshasa ubu ngubu, akategeka Rwanda, Burundi, Congo na Rwanda, Burundi. Hasi ye hakaba visi guverineri wari Bujumbura ategeka u Rwanda n'u Burundi. Ariko iyo visi guverineri burya ni nka Bukavu yabaga hari n'ahandi byanganaga na province ya Congo, za province za Congo. Urumva ko ubwo uretse twari tubaye na province ya koloni, ndavuga u Rwanda n'u Burundi, ariko noneho tukamanuka tukajya hasi tukagira rezida. Ubwo urumva tugiye hasi ya za Bukavu, wenda dushobora kuba turi nka ka district muri icyo gihe. Urumva igihugu baranagishenye bakigira n'ubusa, dusigara turi nka ka district ka koloni. Niyo tuba ka district k'Ababiligi batwambura ibintu byacu byose. Ikinini cyane bakuraho ingabo, ariko bakuraho amatorero, bakuraho amashuri yacu. Ngira ngo hari umusare Wiseman w'umushinwa yabwiye Amparati, urajya kurwana iki niya kiriya gihugu ukirirwa wohereza abasirikare mu Rwanda, wabambuye buriya bambuye amashuri yabo ukabuza kwiga, ko mu myaka 20 bazakugarukira bazirwanira, kuko babuza kwiga n'agaciro bazagira n'iki, bazatangira babajura barye za ruswa, none igihugu kikugarukira utiriwe wohereza abasirikare bawe. Baraje nyine system yacu yo kwigisha bayikuraho, system yacu yo kwemera bayikuraho, badohanagura mu mutwe bandikamo ibindi. None ariko kinini cyane ka gaciro umunyarwanda yagiraga turagata. Nacyo gituma ubwo twirwa tuvuga ngo turwanira duharanira agaciro ka. Abo bakera ntabwo yumvaga afite agaciro, kugenda gafite agaciro. Ni harimo kuvuga ngo reka ngende nshaka agaciro. Ubwo rero nibyo batwambuye baduhindura burebure. None bazanamo n'amacakubiri, atangira kuvuga ngo abangaba basa batya, bameze batya, kubera ko bari basanze y'amajyambere ateye imbere na leta zubatse neza. Muri bihugu by'iwabo ahenshi bari bataragera kuri leta. Mu Budage bari bataragera muri Italiyani bari bataragera kuri leta. Usanga ibihugu bifite nka leta iri hamwe, leta ya leta ari Ubwongereza, Ubufaransa, Abanyarusiya na Autriche, Austria. Ibindi byose babaga bakiri mu nationality ziri hirya no hino, ariko nyuma yaho nibwo Bismarck n'abandi bagendaga bahuza leta zabo y'Ubudage ikaba leta n'indi nk'iyi bakabishima. N'abariya Ababiligi nuko nicyo gihe ubwo badutegekaga bwose. Aho abo ko batwishe batuhindura burebure, batwambura agaciro, batwambura ibyacu byose, dusigarana ibyabo nabyo ntitwabimenya neza, hanyuma batuzane n'amacakubiri. Ayo macakubiri rero niyo yagize muri politiki ya leta zabanje. Amacakubiri yari aho ngaho ari bayavuga gusa, ariko noneho yakoreshejwe muri politiki niyo yazanye ingorane twagize. Amacakubiri yari ahari muri Repubulika ya mbere, yazanye ingorane igihugu cyagize. Mbese aho kongera kugira ngo barwane bashake uko bagarura igihugu bakizane, nubwo ubwigenge bwari bwabonetse, basigaye bari mu maboko yabo, hari mu kwigisha, hari muri ekonomi n'ibindi byose. Ndetse ya macakubiri bahindura politiki, iyo politiki bashyiramo no kwica abantu, no kwicana, no kwirukana abo, kwigizayo abo mutari bamwe, abo mutatekereza kimwe.
leta ya mbere niko byagenze na leta ya kabiri ni nabyo byaje kuzamo jenoside kugira ngo abantu bose ibyo byo barabizi. Ubwo abantu baragenda batubaza, ndabyihutisha kugira ngo abantu baze kuza kubaza ibibazo. Aho igitekerezo cyagiye rero cyo kureba mu byose ariko u Rwanda rwacu kukiru tibohora kugira ngo urwo rwongere rujye, kuki tutarwanya amacakubiri, kuki tutarwanya ziriya ngeso mbi zihari, tugakuraho ubutegetsi bubi buhari, noneho u Rwanda rukaba rwongera guhamagara rero abandi bafite ubutwari kugira ngo babyitangire. Nibyo byazanye intambara yo muri 90 bikurikiraho na jenoside yabaye, babandi bakoze nyine uko bakoreye amacakubiri ageze aba jenoside. Iyo ntambara rero abantu b'intwari barongeye barahaguruka, abari inyuma bafatanya n'abari imbere, nubwo wenda bari inyuma bo bakoreshaga intwaro, hari abari imbere bazaga bakasanga bakoresha, ariko hari n'andi maparti yari ariyo ari ku rugamba rwa politiki arwanya icyo kibi. Izo leta ivaho noneho kuko igihugu cyari cyasenyutse cyageze wa Ndabaga, kwari ugutangira kikubakwa. Nanone abo bantu basigaye bose ari aba RPF ari n'andi maparti bafatanyije, none batangiye kongera kubaka u Rwanda. Ubwo ni ubutwari bwo kubaka u Rwanda barukuye ku busa, bagenda barwubaka buhoro buhoro. Muri icyo gihe rero ni nabwo icyo gitekerezo cyaje cyo kuvuga mu gese ko u Rwanda rwacu bagize abarwubatse, kagira abaruhaye ubunyarwanda, kagira abahaye igihugu, kagira abagiye bakirwanira cyageze habi bakakigarura, n'ubu bikaba bimaze kuba kuki izo ntwari zitakwibuka. Izo ntwari rero nibwo abantu bageze kuvuga bati reka dushyireho intwari tuzirebe tuzishake, ndetse bashyiraho komisiyo. Iyo komisiyo nanjye nari nyirimo yo kugira ngo barebe kureba ubutwari n'iki, izo ndangagaciro z'ubutwari, kureba mbese intwari zacu twazibuka dute, twazibuka ryari. Izo komisiyo niyo yagiyeho, abantu rero bajya babaza ibibazo bati mbese kuki yabaye mu kwezi kwa mbere kaba ariho mpera, buriya kuba mu kwezi kwa mbere, kwezi kwa kabiri, buriya ubundi kera abanyarwanda umwami n'abandi bibukaga abantu bapfuye n'abapfuye bapfira igihugu mu kwezi kwa gatanu. Hari icyo uberekangiye kubabwira ijambo, wenda sinzi bamwe bari burimenye. Ukwezi muzi ukwezi kuriya kwejeje ngo mugira amashanyarazi, mushobora kuba mutajya mukubona, muzajye ku gasozi ahatari amazu muzabona ukwezi. Buriya hari ukwezi iyo kwakuze kukaba kunini bakwita inzora. Ukwezi kwabaye inzora, kwabaye kunini guturuka hariya aho kubonekera ukabona kuratukura bakakwita inzora. Mu kwa gatanu rero mata, muri mata, mu nzora ya mata nibwo bibukaga nyine ko babaga bavuye mu itumba n'ibindi, bavuye inzara y'itumba n'iki maze gushira n'iki, ugasanga ariho bibukira abantu bari barapfuye bapfiriye igihugu n'abapfuye bose bagenda bibuka. Niho rero byagomba kujya. Ariko rero mu kwa gatanu ntiwashyiraho umunsi mukuru ariho ari twari mu ngorane, ariho twagize ingorane nini ya jenoside. Birashakishwa tutubikire mu kwezi kwa 9 kwa 10. Muri ayo mezi hari iminsi mikuru. Icya mbere cyatumye bitajya byaragiye no ku itariki ya mbere Ukwakira, ariko biranga kugira ngo natwe ubutwari butazicanwa gusa ko ari buriya bwa RPF, hari n'abandi ntwari hirya no hino, ariko si cyo kinini cyane. Ikinini cyane ni uko ari igihe u Rwanda rwajyaga rugenda rwibuka. Icyo gihe nicyo gihe, ni mu gihe cy'imiganura, umwaka urangiye abantu baganura n'ibindi, habaga hari imyaka twagira ngo bifate character ya ntuza y'ikinyarwanda. None washaka ahantu
aho abanyarwanda hatari iminsi mikuru myinshi, kandi aho abanyarwanda baba bameze neza, abanyarwanda mu byo kurya no mu bindi bihagije. Buriya mu kwezi kwa kabiri nibwo bavuye muri baba baravuye mu itumba, barahinze imyaka imaze kwera, amasaka y'amahore, atari amasaka ariya y'umwaka, n'aya masaka y'amahoro ubwo ni muzi icyo ari cyo. Ni amasaka yera yo mu kwezi babiba mu kwezi kwa karindwi, cyangwa aturuka mu bisigati byo mu kwezi kwa karindwi, bamwe kwa cyenda, kwa cumi, akera mu kwezi kwa cumi na mu kwa mbere no kwa kabiri. Ariko cyane cyane ubundi ni ibishyimbo biba byeze. Muri iki gihe tweze ibigori byinshi n'ibirayi n'iki biba byeze. Niki cyatumye bavuga ngo reka tuyishyireho uwo munsi. Noneho za ntwari nk'uko bagiraga intwari y'umudende, intwari ifite impotore, yambaye impotore, n'intwari icanye uruti, dushyiramo ibice bitatu. Ikaba intwari y'imanzi ni ya yindi rwose yitanze bihanitse, yakoze igikorwa gihanitse, yatanze urugero ruhanitse cyane. Iyo ngiyo ikaba mbese idafite amakemwa aho ariho hose. Indi hakabaho intwari y'imena, ni yitanze bihanitse, ikagira igikorwa gikomeye, wenda kitahanitse ariko gikomeye, hanyuma igatanga n'urugero ruhanitse. Ishobora guhanika cyangwa ritagize, ariko urumva ko baba bafitemo igice. Undi ni bwose biba biri ku murongo wo hejuru. Hakaba rero n'ingenzi nabyo bigiye birimo bigenda bimanuka ariko bimeze. Bariya rero tujya gutanga amazina twabanje kujya kwiga ndetse ngo turebe ku bakera, hanyuma leta niyo tugira inama n'abandi batari ko nimutangirire ku bantu bazwi bavuba, nibura urubyiruko rumenye ku bavuba. Nicyo cyatumye mubona tutangira ku bavuba, abakera ntibagize. Ngira ngo komisiyo iriho ubu ngubu iragenda yiga n'abandi, ikiga n'abakera bariho ubu ngubu. Niko guhera kuri umusirikare. Uriya musirikare abahagarariye ubutwari, abandi basirikare bose bagaguye ku rugamba guhera igihe cya Gihanga kugeza n'ubu ngubu bakigwa ku rugamba baharaniye igihugu, ariko baba bahagarariye ubutwari. Imanzi rero nazo ni umuntu ariko abahagarariye ubutwari bw'igihugu, bagiye bagikura mu mage cyangwa bagiye bacyubaka kugira ngo kibe kuri n'izindi nk'izo ngizo. Hanyuma ubutwari rero ubwo ndabyihutisha, umunsi uraba uba iteka itariki ya kabiri. Ariko reka turebe ubutwari. Hari abajya babaza ibibazo bati se intwari ubundi abantu bari bariho bajya kurwana bagira bate, uko nta mirwano ihari, si ubutwari buzaba iki? Intwari muzabona izihe? Mbese ubutwari burakenewe muri iki gihe ko ari amahoro? Ubutwari rero bukenewe cyane kurusha ubwa mbere. Buriya abakurambere batubakiye igihugu bagiha umuco, civilization, bagiha structures z'ubutegetsi, bagiha values, none bagenda bacyagura, ariko tuza gutsindwa nyine kiragira. Ubu rero noneho twarabibonye ibyo ngibyo na values zaragarutse, ariko agaciro kacu umunyarwanda yagiraga ntiturakabona. Ubu turagenda tukiye. Kera umunyarwanda yabaga agafite, ntabwo yavuga ngo simfite agaciro, yabaga aho yabaga ari hose yabaga yemye. N'ubu ngubu biratangiye agenda yemye. Igihe cyose
tugifite aho twumva ko turi inyuma, ntabwo twagira agaciro kanini. Nk'ubu ngubu hari ibihugu byinshi muri iyi myaka 100 byadusizeho imyaka 100 ndetse dusigaye imyaka 200, kandi tugomba, ibyo bihugu ni nabyo byadutegetse, n'ibyo n'ubu ngubu bigenda bitanga ibyo bishaka. Niyo wumva ushatse kuba gutereka nigire n'ibyo uriho, ugomba kugenza buhoro munate utakanga rutembere. Ejo wenda dore ni covid yaje, ni wavumbura imiti batawunyima, reka ngire ntya, ukumva ubu rero ntabwo kwa kuvuga ko agaciro ntikaba kuzuye. Ubu rero urubyiruko ruriho, abakera bakoresheje intwaro zabo bubaka iki gihugu, abo mu gihe cyacu bakoresha intwaro bari bafite barakibohora. Ubu rero muri iki gihe ni ugukoresha intwaro iriho n'abandi bakoresheje ya science and technology, kugira ngo ubutwari rero bwabo nibwo nibakoresha science na technology bashingiye kuri values zabo bafite, bashingiye kuri historical ubutwari bw'abanyarwanda bagiye babona, bashingiye kuri structure zacu twashyizeho na governance, bashingiye kuri philosophy y'ubuyobozi bwacu, bakazana kakoresha science na technology, bakagira innovation. Noneho abadusize imyaka 200 tukabafata mu myaka 20 cyangwa 30. Urumva ko bishaka ubutwari bunini cyane. Ngira ngo mwabwirwa ni nabwo bari bugende batubwira ko ubwo butwari buzaba buri. Ngira ngo banyakubahwa ambassadors, nanze kurondogora mbabwira byinshi, ubwo ntihagire ibibazo ndaza gusubira inyuma ngende mbibabwira. Murakoze. Murakoze cyane honorable Tito Rutaremara kuri amagambo meza mutubwiye, kuri mudusubiriyemo amateka y'ubutwari kuva mbere y'ubukoroni kugeza ku munsi w'ubu ngubu. Nagira ngo nsabe ko mbere y'uko ntangira ikiganiro n'abandi twatumiye none ari bo Moses Gashirabake na Felix Ruhiri, tubanza tukumva indirimbo abana b'abanyeshuri b'abanyarwanda biga muri Nebraska, kuri University ya Nebraska. Hanyuma noneho nitumara kumva iyo ndirimbo nibwo tubitangira no ikiganiro nabo bashyitsi bandi. Murakoze. Muraho neza, turabashimiye cyane kubwo kuduha uyu mwanya mwiza ngo tubashe kwifatanya n'abanyarwanda mu kwizihiza umunsi w'intwari. Indirimbo tujye kuririmba yitwa Mama, ni indirimbo nziza cyane ya Jules Sentore. Iyi ndirimbo hano turi kugereranya igihugu na mama, kuko igihugu cyacu nacyo ni umubyeyi wacu. Iyi ndirimbo turagira ngo tuyiture intwari zose z'u Rwanda zitangiye igihugu kugira ngo kibashe kuba kigezeho kiri ubu ngubu. Iyi ndirimbo mwese kandi twese itunyure. Murakoze cyane. Mama
undinda amarira undinda kwigunga umbera ubuzima umbera ibyishimo nakungana iki wambaye hafi untoza kuba umugabo uwanze kungira umugayo untoza kuba umugabo ntako bisa kuvuga urwo wanuye Rwanda untera ishema kwitwa uwawe mama uru rukundo ni wowe rukundo uru rukundo ni wowe rukundo umusumba utaragirira ibihembo urempamyabigwi ururimi rwawe rukabituze urugero rwawe nzarutora ntacyo mfite nakwitura ugabiye rurema uwaguhanze aguhore hafi azakurinda amakuba yose ntako bisa kuvuga urwo wanuye Rwanda binteye ishema kwitwa uwawe mama uru rukundo ni wowe rukundo Rwanda ni wowe rukundo uru rukundo ni wowe rukundo Rwanda uru rukundo intore zacu ni wowe rukundo ni wowe rukundo murakoze cyane turashimira cyane aba bana b'abanyeshuri bo muri Nebraska baturirimbye iyi ndirimbo ubu rero twari tugeze aho ngiye kuganira na Felix Ruhiri na Moses Gashirabake nagira ngo ikibazo cya mbere nkibaze Felix urabizi ko ibyo honorable Tito yatubwiye ni amateka y'ubutwari icyo ari cy'ubutwari icyo aho ubutwari bwagejeje abanyarwanda ariko nagira ngo nkubaze wowe ese ko urubyiruko rusabwa kureba kure gufatira urugero ku ntwari z'igihugu mu byo bakora byose wowe urumva ari icyo ushaka gutoza abahungu bawe cyane cyane ko ufite abahungu babiri kandi ko babizi neza nizo nkotanyi z'ejo kuko abandi baragenda bava ku rugerero niki watubwira ku by'ubutwari ushaka kubagezaho urakoze murakoze cyane Bande Raoul ndashimira kandi kuba ndi kumwe namwe n'abantu bakuru honorable Tito Rutaremara na ba ambassador bacu muri Amerika na Canada ni byiza cyane twigira ku bantu bakuru ni n'amahirwe cyane nkanjye kuba ndi kumwe namwe hano abatega amatwi kuri izo nyigisho nziza mwaduhaye nsubiye ku kibazo rero mumbajije ukuntu honorable Tito Rutaremara yabitubwiye neza nk'ikintu nakwifuza umuco natoza abana banjye ni ugukunda igihugu
bubahiriza indangagaciro za kirazira. Ibyo byose rero bitwigisha kuba intwari, kandi tukagenda tubihererekanya n'abadukomokaho cyangwa bazakomoka ku bana bacu twabyaye. Ibyo byose rero ntabwo ari ibintu umuntu yize uyu munsi. Buriya niyo mpamvu ndashimira n'abo bana batugejejeho indirimbo nziza cyane ivuga umubyeyi w'umuntu. Ibyo byose rero nanjye ubwanjye mbikesha abo nkomokaho, ababyeyi banjye. Nk'urugero jyewe ntabwo navukiye mu Rwanda, navukiye muri Tanzania. Abo tuvukana bose ari bakuru banjye, bashiki banjye, abashoboye gutabara igihugu, ari abariho ari n'abatakiriho. Iyo ni umuco w'ababyeyi bacu badutoje. Twari mu mahanga ariko ntitwigeze duta umuco. Uwo muco batwigishije twarawukuranye kugeza aho abantu biyemeje kuva mu miryango yabo bagatabara u Rwanda, kugeza aho natwe tugiriye amahirwe yo kugeramo. Ibyo byose rero ni ubutwari bwatangiye kera, nk'ukuntu Honorable yabivuze. Mu bakurambere bacu bagenda babuhererekanya bugera ku babyeyi bacu. Ababyeyi bacu badutoza gukunda igihugu nubwo tutari tukirimo, kugeza igihe tukigeremo. Ibyo rero nibyo gushimira cyane, kandi natwe nubwo tuvuga ngo ntituri mu Rwanda, ariko nicyo kintu duharanira kwigisha abana bacu badukomokaho hano. N'ikindi kintu kituranga ari nk'intego yacu, cyane cyane ndavugira umuryango nyarwanda uri mu burengerazuba bw'amajyaruguru ya Amerika, muri Oregon. Intego yacu ni uguteza imbere umuco nyarwanda, tuwigisha abana bacu badukomokaho, no kuwigisha kwerekana umuco nyarwanda mu banyamahanga duturanye. Ndumva ariko nabisobanura. Murakoze. Urakoze Felix ku bisobanuro duhaye. Uburyo ubona ubutwari nicyo cyane cyane wumva ko tugomba gutanga, tugomba no kwigisha umuco wacu ku bana bacu, ariko tukanabereka n'abandi tubana nabo inaha mu mahanga aho tuba, wa mugani bakajya banareberaho, kuko umuco wacu watugejeje kuri byiza cyane. None nagira ngo mbaze ikibazo Moses. Hagamije gukomeza kubaka u Rwanda, hari ibintu abanyarwanda cyane cyane urubyiruko rusabwa, harimo gukomeza kwigira ku bakurambere b'intwari n'abandi bantu bakora ibikorwa by'ingirakamaro, cyangwa gukunda umuco wacu, kurangwa n'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Kandi izo ndangagaciro Honorable Tito Rutaremara yazitubwiye. Wowe se watugezaho iki, uburyo ubitekereza cyangwa uburyo byakugiriye akamaro, uburyo izo ndangagaciro zishobora kuba zarakugiriye akamaro mu buzima bwawe kuva uvuka kugeza ubu ngubu aho uri muri Canada? Urakoze. Urakoze cyane Bwana Moderator Lieutenant Colonel Raoul. Nagira ngo kandi nshimire abagize uruhare mu gutegura iki gikorwa cyiza cyo kwizihiza umunsi w'intwari zacu z'u Rwanda. Nshimira cyane cyane embassy zacu bo muri Amerika no muri Canada. N'abanyakubaha namwe ndabashimira. Ibyo koko nk'uko Honorable Tito yabivuze, ubutwari bw'abanyarwanda ni ikintu dusanga mu muco wacu, kandi uwo muco wacu w'u Rwanda navuga ko ari nka compass, cyangwa ikintu kitwereka icyerekezo cyaho tugomba kugera. Nk'uko rero mwari mubibajije, ndumva yuko uyu muco wacu, kandi umuco wacu dusangamo ibintu byinshi, yaba ururimi rw'ikinyarwanda nk'uko mugenzi wanjye Felix yabivuze. Usanga abanyarwanda benshi niba bataravukiye mu Rwanda, wenda bakuriye mu mahanga, ugasanga izo ndangagaciro ziri mu muco wacu, mu rurimi kuriye mu rurimi rwacu, aricyo kintu kidufasha kugira ngo dusigasire ibyacu. Ariko cyane cyane mvuze nko ku rubyiruko, usanga nk'abakurira mu mahanga, usanga
baba bafite imbogamizi zitandukanye mu rurimi, nanjye ndimo ariko nasanze iyo ushyizemo umuhati ukiga ururimi rwawe burya hari byinshi umuntu yiga. Tubiye ku kibazo cyanyu, bimwe mu byo dusanga mu muco w'u Rwanda nabonye kandi dukwiye gushingiraho mu kubaka u Rwanda rwacu twifuza, navuga nk'ibintu 4-5 bikurikira. Guharanira kwigira no kwihesha agaciro. Nk'uko Honorable Tito yabivuze, usanga nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda kubera amateka twagize y'ubukoloni, ibihugu byinshi navuga ko ubu byadusize imyaka yenda kugera nko kuri 200, ariko cyane cyane icyo urubyiruko twakora kugira ngo dukore nk'icyo abazungu bita leapfrogging, no gukora cyane, gukoresha tekinoloji na siyanse, kandi ibyo bigomba gukorwa dukorera ku ntego. Ikindi cya gatatu numva twashimangira cyane nk'urubyiruko ni ugukora umurimo unoze kandi ufite ireme, kubera mu bihe tugezemo ubu ngubu navuga yuko iyo ukora ibintu utabikora neza bishobora kugira ingaruka mbi zo gutinda cyangwa se ugasanga abandi baragusize cyane. Ikindi nashishikariza abanyarwanda kandi nanashimira navuga nk'umukuru wacu His Excellency Paul Kagame, yafunguye amarembo atari ku banyarwanda gusa ariko n'abanyamahanga. Izo mpamvu rero n'ikindi kintu mbona twakora ari ugukorera hamwe nk'abanyarwanda, tukareba yuko mu muco wacu wo nk'abanyarwanda gukorera hamwe byatugejeje kuri byinshi. Ikindi navuga ni uguhanga udushya, akaba ari nabonye hari iwacu urubyiruko bakoresha hari uburyo bwinshi abanyarwanda batangiye guhanga udushya kugira ngo ibyo dukora bikorwe mu buryo bubereye abanyarwanda. Ikindi cya nyuma wenda navuga ni guteganyiriza ahazaza no kugira ingeso no guteza imbere ingeso navuga kwirinda ingeso mbi zishobora kudusubiza inyuma. Cyane cyane usanga wenda kuri za social media hari abantu benshi bashyiraho ibintu navuga ari nko gukabya cyangwa kuvuga amakuru atariyo y'u Rwanda. Ibyo cyane cyane hari nk'igihe ubona yuko bidusubiza inyuma. Izo ngeso mu rubyiruko nizo navuga ko tugomba kwirinda kugira ngo iterambere ryacu ryihute. Muri make n'ibyo navuga. Icyo navuga cya nyuma no kwibuka yuko burya urubyiruko tutamenye ahantu igihugu cyacu cyaturutse ngo tumenye mbere y'ubukoloni, amateka yo mu gihe cy'ubukoloni n'amateka y'ubu ngubu ya hasi ubwo abanyarwanda bafashe iya mbere bakabohora u Rwanda, bakavanaho cyangwa bakarangiza jenoside yari irimo gukorerwa abanyarwanda bene wacu b'abatutsi. Nuko tugomba kumenya ayo mateka kugira ngo tubashe kureba imbere, tugire campus yo gushimangira uyu muco wacu w'u Rwanda, kuko iyo unarebye uko ibindi bihugu byinshi byagiye bitera imbere, yaba ari Ubushinwa bakoresheje imyaka mikeya cyane kugira ngo bagere imbere bakoresheje siyansi na tekinoloji, burya bashingiye ku muco wabo. Ntabwo rero dushobora kuvuga ngo nk'abanyarwanda turarebera ku mico y'ahandi kandi ibyo dukeneye byose tubisanga mu muco wacu. Murakoze. Urakoze cyane Bwana Moses, watwibukije nyine ko tugomba gukunda umurimo unoze kandi ufite ireme, gukorera hamwe, guhanga udushya, guteganyiriza ahazaza kandi no kwirinda ingeso mbi, ariko tukanashyira imbere umuco wacu w'amagani, ntiturebere ku muco w'abandi banyamahanga ibyo bakora, kuko hari bibi bivamo kandi dukwiriye kureba icyo ibyiza umuco wacu watumarira. Murakoze cyane. Hari ibibazo
twakiriye ikibazo cya mbere ni icya honorable Tito Rutaremara, kiravuga kiti mwatunyuriramo muri make niba bitabagoye ibyiciro by'intwari n'aho bitandukanira. Ntabwo babisobanukiwe neza. Uwakibajije yitwa Alain Ntaganda. Murakoze honorable Tito, niba mushobora gusubiza icyo kibazo. Murakoze. Hari ibyiciro bitatu. Hari imanzi n'intwari ubundi udafite icyo wajora. Kujora ni ukureba hari ikosa hari n'irindiri, aya makosa manini. Ariko nibyo nabaga imanzi, kuko intwari yose hari ibintu bitatu bireberwaho. Hari ubwitange, akareba igikorwa, akareba n'urugero. Ubwitange, intwari igomba kugira ubwitange buhebuje, kwitanga nk'uko mbese iyo witanze ukagikora uti nenda ukanagipfira cyangwa ntunapfe ariko waritanze akaba icyo ukora, wenda nta nzingero kubishya umuntu areba. Iyo urebye nka Rwigema yaritanze icyo gihe cyose ku buryo buhebuje, ariko n'ubu na Kagame aritanga ku buryo buhebuje. Yango wenda nasobanura igituma tuvuga tuti imanzi ni bayiha aba atakiriho. Ni ukwanga ngo ntatoya ubu ngubu nyuma atazagira kuko ari umuntu imanzi ari umuntu utafite icyo umujoraho, ntatoya nyuma yaho atazagira icyo umujora. Wenda asubirizemo n'ikibazo, kuko hari ikibazo cyinshi abantu bajya bambaza, bavuga ati ko perezida wacu rwose ari intwari. Ni intwari cyane, nkunda gusetsa abantu b'abanyarwanda niba bakunda kubibaza, nababwira nti ariko burya ni intwari mu mutima wacu wa buri munyarwanda. Ariko we ubundi we wanabimuha. Cyokora ibibi ni uko ubihinduka bigira utyo, ejo hazaza n'undi utari intwari cyane nkawe, kubera ko ariho akaba yajya muri za komisiyo bakamuha ubwo bumanzi akiriho, kandi nyuma bikazasanga ntabwo atari imanzi. Iyo tumuvuga tuti wayiha umaze kugenda udashobora kugira presiyo abandi, nicyo tugenda dusubiza. Ariko urumva icyiciro cy'intwari y'imanzi niyo udafite icyo mureba, yaragize ubwitange buhebuje, kwitanga ugatanga ibyawe ndetse ukageza n'aho utanga n'umubiri wawe. Hanyuma uko kwitanga konyine ukagira igikorwa gihebuje. Ushobora kugira igikorwa wenda nk'umuntu ushobora kuza ukabona umwana ugiye gushya mu nzu ukajyamo ukitanga ukagenda ukamukurayo. Ni igikorwa, ubu ni ubwitange buhebuje kuko wemeye no gutanga umubiri wawe, ariko ntabwo ari igikorwa gihebuje kuko icyo gikorwa si ukuvuga ko ugikoreye buri munyarwanda wese, bagikoreye umuntu umwe nk'uwo. Nubwo gihebuje ariko urumva si igikorwa gikoreye benshi kuri benshi. Ni urugero rwiza, cyo kora ari urugero rwiza kuko uruhaye abandi, ariko hari abandi batazarumenya nk'uko nguko. Ntabwo ari urugero ruhebuje, nubwo ari urugero rwiza cyane abandi bareberaho. Rero ni imanzi ko udagira icyo ujora. Ingenzi ni ubwitange nabwo buhebuje, ariko igikorwa nacyo kireba benshi, ariko rimwe na rimwe wenda utagikoze ku buryo buhebuje. Urugero ukaha n'urugero abandi benshi ubundi buhebuje. Ubundi ingenzi imena bambe zikurikira imanzi rwose, ndetse imena iriho ushobora kuyibona niyo nyuma bazagira imanzi igihe azaba atakiriho, ubundi biba byenda kwegerana. Noneho ingenzi rero ni ibiri hafi yabyo, niko bigiye bikurikirana. Eza igikorwa tuvuge tutange nk'urugero
abo twashyize mu mena buriya byagiye bituruka no ku bindi. Tuvuge duhere nk'uko umwami Rudahigwa yakoze igikorwa kinini cyagira abanyarwanda benshi, yakoze ibikorwa byinshi byakugira abanyarwanda benshi, byagize n'akamaro ku banyarwanda benshi, bitanga n'urugero ku banyarwanda benshi ku buryo. Ariko mu mateka uza gusanga mu mateka harimo icyo wajora. Yashyizweho n'Ababiligi, abanza gukorana nabo, yaje kubareka hanyuma urumva ufite ikintu wajora. Ntabwo rero bamugira imanzi kuko ufitemo icyo wajora. Buryo ufashe uwiringiye Imana nawe ni uko yitanze muri ibyo ngibyo, ariko mu mateka ye no mu bindi hari ibyo wagenda ujora. Akantu n'akantu gatoya wenda si ibintu bishwa, nk'igihe MDR yicagamo ibice bibiri, hari ubwo yagiye abanza mu ya pawa bamutwaye, hanyuma twagiramo ngo amukuyeyo arongera aragaruka. Urumva rero nk'ibyo bintu bigenda bijorwa bikaba byamuha umwanya wo hasi. Niko imanzi ingenzi rero bamwe hari imanzi, hakaba rero imena, hakaba n'ingenzi, niko zigiye zikurikirana. Ariko hakaba rero n'imidari igenda itangwa. Tuvuge nk'ubu ngubu uwakoze igikorwa aba bagiye bahisha abandi mu gihe cya Jenoside bafite imidari, nabo ni intwari, bafite imidari, ariko ibaha intwari imidari kuko ntabwo haba ubwo yagikoreye abo babiri, hakabaho n'ubwo bundi kubera kwitinya habagaho hariho n'ababahishaga, akaba yaherekeza n'abandi akajya kure aho bica, ntagire icyo akora, ntagire ate. Ariko rero akaba yarabaye intwari kuko yabaga ari ku risike y'ubuzima bwe. Abo babona imidari yindi igenda itangwa, nayo iriho, nayo igiye ifite. Ubu ngubu barimo barayiga, baragenda bayiha akamaro, uburemere bwayo, kandi nuko bigenda birutana. ngira ngo ni ibyo nasobanuraho. Cyangwa keretse niba bashaka ko ngenda basobanurira bariya bariho icyo bakoze mu magambo avunaguye. Wenda buriya tuvuge nka Rwigema bo wenda baramuzi, ariko nk'umwami Rudahigwa yari umwami, niwe wakuyeho iby'ubuhake, akuraho za shiko, akuraho akazi, kandi abazungu barimo bamwangira, ashaka no kugira ngo ategure uko abanyarwanda azabona ubwigenge, bituma abazungu babimwicira. Uwitwa Rwagasana ni yari uwayinari, ari umusekreteri w'umwami Rudahigwa. We nawe yagumye muri Inari, arayikorera, arahunga hamwe n'abandi, ndetse hanyuma aragaruka avuga ati ngiye gukorera politike mu gihugu. Ahageze Kayibanda aramuhamagara ko yari kuze we, basangiraga nyina, bagenda b'abavandimwe, ariko banza base batabasangiraga. Hanyuma aramuhamagara ati wavuye muri ibyo ngibyo ukaza ukakugira minisitiri. Undi aramubwira ati oya, sinshobora kuza muri leta y'amacakubiri, ntabwo ari byo. Aramwica mu bandi bariya biciraga mu Ruhengeri. Kugira ngo abandi wenda mutagenda mubisoma bigiye biriho. Murakoze cyane Honorable Tito. Dushamikiye kuri icyo kibazo bari bababaje, hari uwavuze ati witwa Alain Kamanda ati se ibi byiciro by'intwari tugira bitatu nibyo bizahoraho ku buryo izindi ntwari zizajya ziyongeramo, cyangwa hari ibyiciro bishobora kuzahinduka mu bihe biri imbere? Ubundi byagiye twabishingiye dukurikije uko kera bari barimo, kuko nabwo kera mu mateka yacu byari ibice bitatu. Habaga umudende, hakaba uruti, hakaba inkotore, hakaba n'uruti. Byari ibyiciro bitatu, twabishyizeho bishyira ku byiciro bitatu. Ariko rero hakabaho n'izindi mpano kera, kuko ziriya nizo bashyiraga ku rugamba. Ubu rero
ibyiciro n'ibyo byari biriho kwiteka ko abantu kubashyira muri iyo myanya ni kuriya bizakorwa keretse abantu babonye batari ko hakwiye kubaho icya kane wenda bakaba bagishyiraho ariko muri n'ibyo byari bikurikiye n'ayo mateka yacu ko byagendaga nyuma gusa rero ubwo guhera kuri bariya nuko bavuze ngo reka duhere ku bantu bazi bakoze igikorwa cya vuba abantu bagomba kuba bavuga bati kanaka so kanaka hariya ariko ubundi byajya gukomeza mu mateka yacu ndetse no mu gihe cy'inyuma cya kera bakagenda bazigaragaza n'abakoze ibindi bitari ibyo byo kubaho kugira ngo yatanze ubuzima bwe wenda yakoze ikintu cyiza mbese ndibuka tukiri aho ngaho twari twarabanje kwiga biriya nka bahe urugero nka Nyirarumaga nababwiraga twari twarabanje kumwigaho twumva yajya mu ntwari kubera umuntu w'umudamu wabaye igihugu kiri mu gihe cy'ingorane agashyiraho administration governance nziza akanagira n'ibyo gitekerezo cyo gushyiraho inteko y'abahanga izajya yandika amateka y'u Rwanda urumva ariko babona abagenda baza ubwo hari komisiyo ihari yindi ntabwo nzi barimo barabiga bajya baza kutubaza no kutubaza bagenda babaza n'abandi ariko nta bagiye biga n'abandi bazashyiramo ntabwo twari twarasize na bamwe twarabize ntabwo hari ariko bagiye bongeraho n'abandi murakoze cyane mbere y'uko turangiza iki cyiciro cy'ibibazo nagira ngo nsangize abadukurikira yuko uwitwa Eloi Kazigaba yadusabaga ati se nta kuntu twazashyiraho gahunda ihoraho yo kwivuga ibigwi ngo hifashishijwe ikoranabuhanga noneho ngo na diaspora nazo zihige imihigo maze tuzarushanwe no kwiyesa bityo bidutera umwete wo guhorana umwete mu byo dukora byose noneho n'icyo yifuzaga sinzi niba aricyo mwabivugaho ahubwo icyo ni igitekerezo cyiza cyane mukwiye gushyiraho mu gahiga yewe munahize kuko abari hanze muri mu bihugu bifite izo za tekinoloji twavugaga muri mu bihugu bikize bishobora gufite ibintu byinshi mwakwigiraho n'ibindi mwabigira mukavuga mugahiga ndetse mwashaka bakazasaba ko mwajya muhigura buri mwaka hamwe na za district buriya za district bizagenda bahigura ariko mwakwihigira n'ubwanyu n'ibyagiye biza bigenda ibyo mwakuyeyo ibyo mwakoze ibyo mwumva mwakurayo uko mwiyorganije n'iki ibyo guhiga rwose byaba ushobora guhiga mugahiga hamwe n'uko mwahiga hamwe n'abanyarwanda mushobora guhiga abo hanze ubwanyu ino muhigo mukagenda muyesa bivuga kwese imihigo igitekerezo mukomeze agitekereza ahubwo muzakiganireho muri diaspora nanjye nzabibwira minisitiri wa governance ureba ibyo by'imihigo no muri primature yumva ariko nta kubibabwira atari mwe mwabitangiye mu bitekerezo mukizanye murakoze cyane honorable ngira ngo Eloi Kazigaba wabyumvise ubwo icyo kiganiro tuzagikomeza inaha muri diaspora hanyuma turebe uburyo byazagerwaho mu gihe rero turiho turangiza iki kiganiro nagira ngo nsabe High Commissioner w'u Rwanda muri Canada kugira ngo duhe ijambo rya nyuma mu gihe nyuma yaho turi busoze iki kiganiro murakoze Ambassador Higiro ijambo ni ryanyu murakoze cyane Lieutenant Colonel Raoul Bazatoha Honorable Tito Rutaremara dear colleague Ambassador Mathilde Mukantabana inshuti bavandimwe twafatanyije muri iki kiganiro mu by'ukuri ni ikiganiro ariko tunizihiza umunsi w'intwari z'igihugu ku nshuro ya 27 mu gihe dusoza iki gikorwa
ndagira ngo nshimire mbikuye ku mutima mwebwe mwese mwakitabiriye, abari muri Canada, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari mu Rwanda ndetse n'ahandi hirya no hino ku isi. Ariko mu buryo bwihariye ndagira ngo nshimire cyane abamaze kutuganirira ibitekerezo byiza baduhaye, cyane cyane aba guest speaker honorable Tito Rutaremara, ndetse n'abo bafatanyije hari Moses Gashirabake ndetse na Felix Ruhire. Ndizera ko ibi biganiro twakurikiye birushaho kuturemamo umuco mwiza w'ubutwari. Kuba intwari ntabwo byikora, nta nubwo byizana, buri wese agomba kubiharanira. Mbere yo gushaka kuba intwari ziri muri biriya byiciro bitatu bamaze kutugezaho by'imanzi, imena cyangwa ingenzi, twese dukwiye kumva ko hari imitekerereze n'imikorere ikwiye kuturanga mu buzima bwa buri munsi, kuko iyo mitekerereze n'iyo mikorere ari iganisha ku butwari. Waba muto cyangwa mukuru, ibikorwa by'ubutwari bisanzwe bigomba kuturanga mu buzima bwacu bwa buri munsi, tugakora ibikwiye, tugakunda u Rwanda n'Abanyarwanda duhereye mu miryango yacu, duhereye aho twiga ku bakiga, aho dukorera mu kazi, amashyirahamwe tubamo, twaba turi muri diaspora cyangwa imbere mu Rwanda. Nk'uko duhora tubikangurirwa, kubaka u Rwanda twifuza bisaba indangagaciro z'ubutwari. Tugomba kurangwa buri gihe no gukunda igihugu cyacu, gushyigikira ubumwe bw'Abanyarwanda no kwirinda ibyabacamo ibice ibyo ari byo byose. Tukarangwa no gukunda umurimo, nk'uko benshi abatanze ibiganiro bakomeje kubidukangurira, umurimo ukozwe neza mu gihe kandi unoze, no kugira ubupfura mu byo dukora byose. Mu gusoza rero ndongera kubifuriza mwese kugira umunsi mwiza w'intwari. Ndashimira mugenzi wanjye Ambasaderi Mathilde Mukantabana na timu ye ya Washington uko twafatanyije dutegura iki gikorwa. Nkashimira na bagenzi banjye dukorana hano kuri High Commission muri Canada. Ndashimira na Lieutenant Colonel Raoul Bazatoha wadufashije kuyobora neza ibi biganiro, ndetse n'abandi batekinisiye n'abadufashije muri logistique zose twakoresheje muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo uyu munsi mukuru wacu ugende neza. Ndaje rero basaba ko twakomeza kuzirikana insanganyamatsiko y'uyu munsi igira iti ubutwari mu Banyarwanda, agaciro kacu. Murakoze, mukomeze kugira umunsi mwiza w'ubutwari. Murakoze cyane Ambasada Higiro. Ubu rero tugeze ku musozo. Ku batashoboye gukurikira iki kiganiro, nagira ngo mbizeze harimo cyane cyane ikibazo cya Shile Karuretwa abaza ati se iki kiganiro kiraza kugaragara kuri YouTube cyangwa n'ahandi. Nibyo biraza kugaragara, nikirangira tuhita tubishyira kuri social media zacu, ari za hano kuri Embassy ya Washington no kuri High Commission yo muri Canada. Mushobore gukurikira icyo kiganiro igihe cyose muri ubonera umwanya. So murakoze ku bantu bose. Ubu ikiganiro kikaba kirangiye.